Hey, yo, Pete. Baba, ngao. Mwite Platini P guturuka muri Kina Music yongeye gukora icyo bise impindura amateka azana indirimbo izihagarariye zose mu gihe abantu bose bari bagihugiye mu kinyafu cya Bruce Melody bagihugiye kuri Attention yasohoye mbere bagihugiye ndetse no kuri Boya Davis D bivugwa ko ariyo ndirimbo yari ifite amashusho ahenze kugeza ubu ngubu abantu bose arabatunguye kuri wa gatandatu mu masaha ya saa sita ashyira hanze umuzigo ni mwita umuzigo wumve ko ari umuzigo koko indirimbo iremereye pe ni indirimbo yatinzemo Shadibu nyirimideli wo mu Rwanda cyangwa se Mukasine nk'uko bivugwa na Decat Bablao na OGTV Show YouTube channel icyo twabimereye no kubagezaho amakuru yose agezweho haba muri muzika muri fashion documentaire zikoze neza ndetse n'andi makuru yose agezweho umuhungu muri kumwe kuri Microni Blaze it's your boy Blaze on the mic baba mu gihe tutaravuga byinshi kuri iyi ndirimbo Helena ndakubwiza ukuri ko iyi ndirimbo igiye guhakaza abahanzi benshi bita ko bakomeye mu Rwanda nimvuga abahanzi bakomeye turahera kuri Medi dukurikizeho The Ben dukurikizeho Bruce Melody Juno Kiss igenzi uri kwitwara neza muri iyi minsi Davis D uri kuvugwa nk'umuhanzi wagafashe muri iyi minsi bongeye guhabwa isomo n'umuhanzi Platini P guturuka muri Kina Music Shadibu kuri sunny glasses zidasanzwe zimeze neza ku gakanzu k'umuhondo kavanze mu tubara tw'umukara ku misatsi yayirekuye yicaye ku bwato ameze neza ari kwinjwa ingakazuba ko muri Dubai bavuga ati Helena wongeye gutungura u Rwanda pe Platini P ku ishati y'umweru n'ibirombe mu ijosi sunny glasses ndetse n'ingofero y'umweru agaragaza neza ko ibikorwa amaze gukora muri iyi minsi byerekana ko yasubizwaga inyuma n'itsinda Dream Boys aha tubyumvikaneho neza Dream Boys ryari itsinda ryarigizwe n'abahungu babiri ririmo Platini P ndetse n'umuhungu bita TMC nyuma y'igihe gito amaze kurangiza amashuri ya masters ajya gukomeza amashuri ye muri Amerika nyuma yaho gato Platini P yafashe umwanzuro wo gukora wenyine abantu baramuseka baravuga ati wowe ibintu urimo ntago ubizi ariko yarababwiye ati mwitonde attention ngiye kubereka ibyo nshoboye ibyo ntakoze turi muri groupe ngiye kubibereka ko nabikora ndi umwe Platini P uru ni urugero rwiza rw'abahanzi dukeneye muri iyi minsi umuhanzi uza akakwereka indirimbo ya mbere ifite audio na video kandi bimeze neza mu gihe atarashira n'ukwezi cyangwa sabiri akongera akagukubita indi hit imeze nkayo neza cyangwa si yirenze ibi ni ibintu bikora bake mw'abantu abantu bagize uruhare mu gutegura indirimbo harimo Kina Music nka label itegura umuziki ikoramo producer Crema hakabamo Cedric Drick wakoze amashusho yayo ndetse na Shadibu wakoze acting muri indirimbo tumaze iminsi twumva ijambo gutegura abantu benshi bakarikiniraho cyangwa se abantu benshi bakabigira comedy ibi ni bimwe mu bikorwa byerekana uko umuntu arategura akakwereka ikikorwa kimeze neza apana gupapira mw'abantu gusa hari abantu benshi bakomeje kwibaza ese ko abahanzi bari gusohora ibikorwa bigaragara nk'ibihenze kandi tubizi neza ko ibitaramo byafunzwe kandi n'ubundi nta kazi bafite abenshi aya mafaranga bari kuyakura hehe hari abantu benshi bavuga ko aya mafaranga bayakura mu bagore hari amajwi yumvikanye y'umuhanzi Davis D akiva gukora indirimbo yitwa Bon aho umukobwa wita Aisha yararimo amushinja ko amwishyurira inzu amugurira imodoka studio ari uyishyura ibintu byose ari we bibarizwaho ese byaba ariko bimeze no kuri Platini P gusa iyo wegereye aba bahanzi bo barabihakana cyane bakakubwira ko bakoze savings cyangwa se bafite n'ibindi bikorwa bibinjiriza aha ndaguha urugero hari abahanzi kuri ubu bamaze kugaragara nk'abateye imbere hari n'abahanzi ndetse bakufite ibikorwa mu ruhande bidafite aho bihuriye na muzika ariko batajya batangaza usanga benshi bafite amaresitora hari abafite amabare hari abafite utumoteri hari abafite abakora frigo ahandaguruka ku muhanje Amaji The Black nawe wabaye urugero rwiza mu gushaka amafaranga nituvuga ko indirimbo iri ku rwego ruri international ntihagire umuntu uhakana niyo wavuga tukazana abagande tukazana abatanzania tugashyiramo abanyarwanda tugashyiramo abarundi ndetse twakambuka tukajyana na Nigeria iyi ndirimbo yifashe ukayishyira mu zindi bagakora competition icyo bita ishusho tukareba uburyo yanditsemo uburyo bayactinzemo iyi ni indirimbo iri ku rwego ruri international mw'abantu mwereka tujye twemera hari abana bazi gutegura mw'abantu mwe Platini P amanota yose urayafite kuri iyi ndirimbo kandi courage kandi tukubwira ngo kabisa ukomeze uyitware gutya abanyarwanda turahari kugira ngo tugushyigikire OGTV show turahari kugira ngo dushyigikire buri muntu wese ugomba kwerekana ibikorwa bimeze neza apana bya bindi byo kudupfunyikira ariko
niyo mpamvu bisaba ngo umuhanzi witegura gusohora indirimbo nyuma yiyi abanza bigendemo neza, abanza atekereze kabiri, abanza arebe n'imbinirimbo agiye kutwereka iri ku rwego ruri kuri iyi ngiyi tumaze kubona cyangwa se irenze. Ntabwo dushaka kubona indirimbo izidusubiza inyuma yongera ikadusubiza handi twaturuse. Oya, mushore amafaranga mutwereka ibikorwa bimeze fresh. Platini P aberetse urugero, nawe kandi aracyabisubira ntagarangirije ahangaha, azakomeza abereka ibikorwa kuko muzika turimo nta mupaka igira. Hari imyumvire yariri mu bafana ndetse n'abantu benshi batandukanye bavuga ko abahanzi ari ibirara, ari abantu bakora akazi katinjiza amafaranga. Ukibona ibikorwa barimo barasohora muri iyi minsi ni ibintu bigaragaza ko aka kazi karimo amafaranga. Ntihakagire umuntu ufata akazi k'abandi ngo agace amazi cyangwa se agapfobye, kuko niba bamwe mu bahanzi turi kubabona muri iyi minsi bafungura ama supermarkets, barimo barafungura ibikorwa n'ubundi bisanzwe bishorwamo amafaranga atari make hano mu gihugu cy'u Rwanda, barimo barubaka amazu, hari barimo barazamura ama etage tubabona. Platini P nawe rero turabizi ko ameze neza kandi bakomereza aho ngaho, muzika nyarwanda ikomeza isonge mbere, nta mpamvu yo kugira ngo dukore ibikorwa bisubize inyuma muzika nyarwanda. Iyi ndirimbo turamutse dukoze urutonde rw'indirimbo zakozwe zihenze muri uyu mwaka mu Rwanda, ndakeka nashidikanya ko yazamo. Ni washyiramo n'izaba Medi na ba The Ben bakorera umuziki hakurya y'amazi muri Amerika n'ahandi henshi hatandukanye. Iyi ndirimbo Helena ndetse na Attention yayibanjirije, gushyiramo Boya Davis D ndetse na Micro n'izindi nyinshi zitandukanye, ziri mu ndirimbo zigaragara ko zihenze kandi zigaragarira buri wese. Niba utarareba iyi ndirimbo ya Platini P, nyarukira kuri YouTube channel y'uyu muhanzi yitwa Platini P, usacinge cyangwa se Helena by Platini, uraza kuyibona maze ubanze kureba amashusho meza agize iyi ndirimbo, arimo umunyamideli twemera nk'uwa mbere mu Rwanda ufite abafollowers bajya kwegera miliyoni ku rubuga rwe rwa Instagram. Reka tuboneho kandi kubwira abanyarwanda n'abakunzi ba muzika muri rusange gutora umuhanzi Ngabo medali mu irushanwa cyangwa se award izabera muri Uganda ya MTV Mama's Award mu cyiciro cya Best Listener's Choice. Iri ni irushanwa cyangwa se award zizayoborwa n'umuhanzi cyangwa se icyamamare n'umu DJ n'umu producer guturuka muri America, DJ Khaled. Tunifuriza kandi amahirwe n'imigisha kuri uyu muhanzi ubashije kudushyira muri mode ya weekend ndetse na Rebo ye Kina Music kuri Crema Butera na Wese ndetse n'abandi benshi babana muri ritsinda ko bamaze gukora akazi kenshi cyane. Ibi nibigaragazwa nuko intaga ariyo ndirimbo yonyine basohoye muri weekend, kuko ku munsi w'ejo kuwa gatanu hasohotse indirimbo yitwa Solo ya Nelly Ngabo. Niba ukunda showbiz cyangwa se ukunda amakuru yo muri muzika ndetse na fashion, kora subscribe kuri OG TV Show YouTube channel ubashe kubona amakuru y'ibyamamare byo mu Rwanda no hanze yarwo, haba muri muzika, muri fashion, documentaries zikoze neza ndetse n'andi makuru yose agezweho. Ibyo byose urabisanga kuri OG TV Show. Nge mwari kumwe mu kiganiro nitwa Blaze, amakuru yacu nakagaruka, gusa ntugende udakoze subscribe, reba ku ijambo ry'umutuku riri hagana hasi iyo video, ubundi numara gukanda kuri iryo jambo ryitwa subscribe ukande n'akazogera ku ruhande kugira ngo ujye ubu wa mbere mu kubona amakuru yacu ku gihe. Bye bye, ciao ciao.